Uyu mugabo yaranyandikiye arambwira ati mba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nakunze ijambo rya hindura ubuzima, ugenda utugezaho buri munsi, ariko nanjye ndashaka guha abantu nk'aho abanyarwanda ijambo rya hindura ubuzima. Ndavuga ni urakoze cyane ku musanzu wawe wifuje gutanga mu bunararibonye bwawe mu ijambo rya hindura ubuzima. Uyu mugabo rero tugiye kugarukaho uyu munsi yitwa Nkomezi Rumenera, ni umwana wa kane mu bana icyenda ba se wa Sonera Rumenera, wa Rugaba wa Rumenera, wa Nyamukabakaba wa Rugira, wa Sunzu wa Rugabire, wa Rugorora. Ni umugabo w'abyabana bane, abakobwa babiri n'abasaza babo. Yavutse tariki ya kane Mata mwaka w'1978, avukira muri Congo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Bonjombo. Ni umukongomani mu bwoko bw'abanyamurenge. Uyu mugabo rero yifuje kutugezaho ijambo rya hindura ubuzima. Ndavuga ni rwose urakoze cyane kubw'umusanzu wawe. Nta mpamvu n'imwe abakunzi b'ibitabo batakumva ijambo rya hindura ubuzima rivuzwe na Nkomezi Rumenera. Uyu mugabo yaravuze ngo tugeze mu gihe umuntu yanga gushaka cyangwa gushakwa n'ufite viziyo, kuko yabonye ufite televiziyo. Muri make televiziyo yaruse viziyo. Yaravuze ngo kuki tumara igihe kirekire dutegura ubukwe buzabaho umunsi umwe, tukabura umunsi umwe wo gutegura urushako ruzabaho igihe cyose, igihe kirekire. Abantu barashyashyana bategura ubukwe buzaba umunsi umwe, ariko bakirengagiza gutegura urushako ruzabaho ubuzima bwose mugiye kubana. Aho gukora amanama menshi utegura ubukwe buzabaho umunsi umwe, wakora amanama menshi utegura urushako ruzabaho igihe kirekire ruri kumwe nawe. Yaravuze ngo niba ufite icyo ukundira ukunda, ubwo umuntu ntabwo mukunda, ahubwo ukunda icyo ngicyo umukundira. Ni ukuvuga ko icyo umukundira kidahari ntabwo mwaba mukiri kumwe. Niba ukunda inseko ye, ejo nakora impanuka agakuka amenyo, ubwo ntabwo uzaba ugikomeje kumukunda. Burya urukundo nyarwo ntabwo rugira ikintu ruvuga ruti uyu muntu mukundira iki, kuko icyo kintu kidahari ubwo ntabwo waba ukimukunda. Urukundo rukunda hari igihe biba n'amayobera ukayoberwa n'ikintu ukundira umuntu. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo umwaka mushya utarimo wowe mushya, ibyo biba ari amatariki gusa. Umwaka mushya utarimo wowe mushya biba ari amatariki gusa rwose. Nibyo mbabwira ngo wihugira mu kubara imyaka, ahubwo byaza umusaruro buri mwaka. Wihugira mu kubara iminsi, byaza umusaruro buri munsi. Umwaka mushya ujyane nawe mushya. Yaravuze ngo ntiwaba uwo ushaka kuba we utarabanza kuba uwo uriwe none. Wowe wa nyawe yihishe muri wowe imbere. Iyo ushaka kureba wowe wa nyawe, ureba ibyo ukora cya gihe wiherereye, cya gihe uri wenyine nta wundi muntu kubona. Ibyo ngibyo ukora ni wowe wa nyawe. Iyo ushaka rero kureba uwo ushaka kuba we, ubanza kwita kuri wa wundi wowe wa nyawe. Yaravuze ngo ubuzima ni nk'igisirikare gitangaje. Iyo wicaye ntacyo uri gukora, uba uri kure mu mutwe w'ingabo uzagutera mu bihe biri imbere. Iyo ukora utaruhuka, uba uri kure mu mutwe w'ingabo uzakurwanirira mu minsi iri imbere. Bimwe mu bitero tugabwaho akenshi bituruka ku basirikare twatoje mu buzima bwashize. Niyo mpamvu yavuze ngo ubuzima ni nk'igisirikare gitangaje. Iyo wicaye ntacyo ukora, uri kure mu mutwe w'ingabo uzagutera mu bihe biri imbere.
iyo uri gukora rwose utaruhuka wahanyanyaje uburi kure mu mutwe w'ingabo uzakurwandirira mu minsi iri imbere nema vibitero byinshi bitugabwaho akenshi bituruka kuri twebwe uyu mugabo uzi ijambo rikomeye ngo igitsure cyase ku mwana gitanga ubutumwa cyane kuruta urusaku rwa nyina aranavuga ngo uyu mubyeyi ahari ku mwana ntacyo wabinganya nabyo kubaho k'umubyeyi ku mwana bimurutira ibyo ari byo byose bimurutira ibindi byose uretse ko hari n'ababyeyi gito umuntu y'ipapa k'imama kandi bahari umuntu akavuka akagera ubwari mu muryango we atarahamagara izina papa cyangwa mama kandi bariho hari ababyeyi gito gutyo ariko ababyeyi iyo bariho bagakora n'inshingano zabo biba ari byiza cyane ku mwana uyu mugabo yaravuze ngo ukuri gufite imbaraga kuruta ikinyoma gihuriweho n'abantu benshi yaravuze ngo nukeneye umutanga guhamya ngo akubwire aho inenge zawe ziri aranavuga ngo uburozi butarogorwa no gutetesha umwana uburozi butarogorwa no gutetesha umwana yaravuze ngo iyo utarinze ubusugire bwawe utakaza ubusugi bwawe iyo utarinze ubusugire bwawe utakaza ubusugi bwawe aranavuga ngo nubwo mwakora icyaha kimwe muri benshi nicyamarwa imbaraga nuko mugisaranganyije icyaha kimarwa imbaraga no kukihana yavuze ijambo rikomeye ku gihe ngo igihe ni igipfunsi gipfunyitse ibihe bitatu bya buri wese imitagihe indagihe n'inzagihe igihe ni wo umutunga abantu bose banganya mu isi buri muntu wese agira amasaha 24 ku munsi ukibyaje umusaruro kurusha undi ayobora abasigaye igihe nicyo kintu Imana yakoze ikakitunganya twese nawe urusha undi amasaha nawe urusha undi igihe icyo turushanwa n'icyo dukoresha icyo gihe kandi burya ngo tuzakibazwa n'uwakiduhaye uyu mugabo uvuze ijambo rikomeye ku mafaranga ngo nta kintu kiba ku isi gihenze ahubwo habaho kwihenda wakorera menshi ugakoresha yose undi agakorera make agakoresha make akagira yasigaza birumvikana kuri we buri faranga ryose ufite rifite icyo ryagura buryo ugura ibihwanye nayo ufite rero ngo n'amafaranga agira agaciro uko yabangana kose ni ukuvuga ko nta mafaranga agira agaciro gake inote nkuru yose ibaho nk'igiceri cya make iyo bigeze muri banki nkuru birindirwa umutekano kimwe nta kintu gihenze kibaho ahubwo habaho kwihenda ibiguhenze bihendukiye benshi rero nta bintu bihenze bibaho habaho kwihenda umuntu ukorera igihumbi cy'amadolari akayakoresha yose bigahwaniramo ni umukene kurusha ukorera amadolari 500 ariko ibyo atakaza bikaba ari amadolari 100 agasagura 400 niyo mpamvu yavuze ngo nta kintu kiba ku isi gihenze ahubwo habaho kwihenda uyu mugabo yaravuze ngo ibuprofene igabanya uburibwe ariko ntabwo ikiza indwara uburyo uburibwe bushobora gushira ariko indwara itakize aranavuga ngo kubaho neza no kubana na bose amahoro kandi kugera ku nsinzi no kwiha intego ukayikurikiza utitaye kuba guca intege yaranavuze ngo habaho ubwoko butatu bw'inshuti hari inshuti magambo ya yindi igenzwa n'amagambo cyangwa se musangira amagambo hakaba inshuti 100 ya yindi muhuzwa n'amafaranga hakaba n'inshuti magara iyi magara rero niyo ukeneye mu buzima
niya indi kubikira ibanga ikanakuburira yaravuze ngo imana n'urukundo nabwo ibogama ibyikora byose biva mu bushake bwayo aranavuga ngo kuri we ibyishimo happiness biva ku nshinga happen ibiba ibyabaye ku bana bawe ibyabaye ku ntego wihaye ibyo wagezeho byabaye ibyo byose nibyo bishobora gutanga ibyo byishimo yera navuze ngo amafaranga si byose ni umufasha mu buzima ariko si ubuzima ni ibiryo by'abana ariko si abana yihutisha urugendo ariko ntiyakubuza gusitara aranavuga ngo kizakwereka umuntu ufite ubwenge nuko amenye imbago ze nazirenge aranavuga ngo kurera umwana neza ni uguha umwana ibyo akeneye ukamwima ibyo ashaka kurera neza no guha umwana ibyo akeneye aho kumuha ibyo ashaka kurera neza no kumutuma ku mwuzukuru wawe inyigisho umuha niza azaha umwuzukuru wawe nibyo bavuga ngo utuma hatagera ahanura umwana yaravuze ngo kuba umugabo nyamugabo ni ukurwanya akarengane no kuba umutoza wabo wabyaye no gusiga ku isi ikimenyetso yavuze ijambo rikomeye ku rupfu ngo urupfu ni viza idusubiza iyo twavuye urupfu ni urufunguzo rw'inzira idusubiza iyo twavuye aranavuga ngo politike ni umurongo wo kubanisha abantu mu mahoro yaravuze ngo gusaza ntabwo ari imyaka runaka ahubwo ni ugusubiza isi ibyo yagutije iri ryenda kumera nka rya jambo twize mu minsi ize ngo mbere y'uko urupfu rutwara ibyarwo gerageza utange ibyo ugomba gutanga mbere y'uko urupfu rwisubiza ibyarwo gerageza utange ibyo usabwa gutanga gusaza rero si imyaka ahubwo ni ugusubiza isi ibyo yagutije yaravuze ngo gukena ni ukurya ibiruta ibyo winjiza gukira ni ukurya bike ku byo winjiza niba ku kwezi winjiza 500,000 ukaba utakaza 100,000 ku kwezi uri umukire kuruta wa wundi winjiza 1,000,000 ku kwezi ibyo atakaza byose bigahuriramo yaravuze ngo isomo rikomeye twakwigira kubana ni ukutagira inzika hanyuma uyu mugabo yemera ko umugisha ari amahirwe yabonetse agasanga umuntu afite ubushobozi bwo kuyabyaza umusaruro yashimangiye rya jambo rigira riti ujye wirinda amarangamutima cyagihe ugiye gufata icyemezo mu magambo yose yavuze reka nsoreze kuri aya ngaya yaravuze ngo ukuri ni imwe muri karakita z'imana ariko hari igihe dukora amakosa ukavuga ukuri ukakuvugira mu ruhame ushaka gukoza isoni abantu runaka kuvugaho ibyo ku rundi ruhande uko kuri kwaba kurimo n'ishyari cyangwa se kurimo n'ubugome yaravuze ngo guca bugufi ni inzira nyabagendwa yo gushyirwa hejuru kandi guhatana ni uguhozaho kugeza ubigezeho udakomerekeje abo muhanganye iri jambo ryagucitse duhurire kuri YouTube channel /TV genda ukore subscribe tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima /TV ushobora no kumurikira kuri Instagram nitwa Dashimo 250 no kuri Twitter nuko nitwa kuri Facebook page ni /TV genda ukore subscribe yaba kuri YouTube ukore follow kuri Instagram ukore follow kuri Facebook page tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.